Reka nongere mbasuhuze mwese mbahikaze abadukurikira ahangaha kuri ikiganiro byacu. Tugiye kuganira ku bijyanye n'uburyo ikoranabuhanga ryagiye rifasha abakristu mu kwishyira hamwe mu bihe byari bikomeye byaguma mu rugo cyangwa se mu gihe cya COVID-19 igihe abantu batahuraga. Aba rero bishyize hamwe bakora groupe yitwa Impuhwe z'Imana Isoko y'Ubuzima, bakaba basanzwe baba muri groupe y'Impuhwe z'Imana. Hanyuma rero abangaba n'abakristu gatolika mu kwifatanya rero kudahura ariko bagahuza ibitekerezo binyuze mu ikoranabuhanga, aha ni kuri WhatsApp, Facebook ndetse na YouTube. Aba rero bakoze ibikorwa bitandukanye. Uyu mugabo yitwa Jean Baptiste wagize iki gitekerezo. Hanyuma uyu munsi icyo twibandaho ni uburyo umusaruro byabyaye kubera ko bagize igitekerezo hano ni muri paruwase ya Muhondo. Ahangaha rero bagize igitekerezo cyo gufasha abana b'imfubyi. Aba bana b'imfubyi rero bakaba batuye mu manegeka nyuma yo kubura ababyeyi, bagira igitekerezo cyo guriza hamwe amafaranga babubakira inzu. Reka mbere yuko dutangira ikiganiro cyacu tubanze tuganire n'umwe mu bana bafashijwe, abanza tubwire ubuzima barimo ndetse n'uburyo bishimiye kuba groupe Impuhwe z'Imana Isoko y'Ubuzima yarabafashije bakaba basha kubona aho baba. Nitwa Igihozo Ange Marie, dutuye mu kagari ka Ruganda, umurenge wa Muhondo, akarere ka Gakenye, ntara y'Amajyaruguru. Ubuzima twari tubayemo, ubundi tuvuka turi abana batandatu. Ababyeyi bacu baje kwitaba Imana, mama yitabye Imana mu 2015, papa yitaba Imana mu 2019. Tusigara turi imfubyi, tubayeho mu buzima bubi, dutuye ahantu mu manegeka. Hashize igihe groupe Impuhwe z'Imana Isoko y'Ubuzima iza kutugeraho, baduha ubufasha, baratwimura, baratwubakira, none ubu ngubu tukaba twatashye ahantu batwubakiye. Hano umuntu yahita yibaza ati ese ubwo nyuma yo kuba usigara mu bwo bupfubye n'abo bana ni wowe mukuru? Yego. Ni wowe mukuru. Yego. Umuryango wasigaye ute, wasigaye wita gute, ubuzima bwakomeje gute? Byakugoye, turagishaka urwo rugendo waciyemo? Byaratugoye cyane ahako twari dufite famiye zikaya zitwitaho uko zishoboye nazo. Nubwo babigoye ariko ntabwo badutereranye. Kuva mu mwaka wa 2019. 2019 ubundi nigaga sine ya CDC secondaire. Papa yitabye Imana mu kwezi kwa gatatu mu gihembwe cya mbere twagisoza. Narakomeje ndiga kuko n'akarere kandehiraga. Coje nza mu rugo mu buzima busanzwe tukajya tubaho gutyo. Inshuti n'abavandimwe bakadufasha mu byo kurya, mu kwambara, ibintu byose. Nibwo nyuma twamenyanye na groupe Impuhwe z'Imana Isoko y'Ubuzima baza kutwitaho. Hanyuma ubu ngubu rero n'abo bana, ubu umuntu yavuga ko muri mu buhe buzima, ibijyanye na bwa buzima tugomba kwiga, kwivuza, kurya, bimeze bite? Ibijyanye no kwifuza turi mu cyiciro cya mbere, mituweli baradutangira. Kurya navuga ko ndi mukuru, n'abasaza banjye babiri bankurikira ni bakuru, twese turashakisha n'abavandimwe n'inshuti bakadufasha. Nubwo ubuzima tubayeho kandi nta kibazo. Hanyuma rero reka turebe noneho urugendo rwo kuza guhura na groupe Impuhwe z'Imana byagenze bite? Muri 2019 dusoza 2020 twagiye mu ngando kurushashi, mpurirayo n'umuvandimwe Parumene, yaraziranye n'inshuti twiganye ku ishuri ijanja. Bamubwira baganiraho ko ubuzima mbayeho, ubundi baza kumfasha gutyo, bangeza muri groupe Impuhwe z'Imana, babagezaho ikibazo cyacu, niho byahereye kugira ngo tumenyane. Biza gukomeza kugera igihe nyine cyo kubafasha no kubaka, byaje kugenda bikomeza bite? Byaje gukomeza, Parumene niwe waduhuje na ziriya nshuti, baza kudusura ahantu twabaga epfiriya mu manegeka. Bahageze basanga tuba ahantu habi cyane,
bahita bafata umwanzuro wo kudufasha tukaza ku mudugudu batubwira gushaka ikibanza twagishaka turakibona ikibanza cyo mwakibonye gute ni masenge wadufasha arakiduha nyuma yo kukibona ubundi dushaka tubumba amatafari badufasha turubaka turasakara turanakinga none nzigeze aho yuzura turayitashye nitwa Habimana Yohani Batista avuka muri diocese ya Butare paruwasi ya Kirarambogo santarari ya Munyinya akarere k'ubutumwa kahemba umuryango remezo wa Ngugu witiriwe mutagatifu Yohani Batista mu bijyanye n'uburyo bwa Gikristo hari uburyo kuzirikana umwe akazirikana roho ya mugenzi we badahuye kandi bagahuriza hamwe isengesho rya sengesho Imana ikaba yaryumva bigatuma abantu wabona icyo wifuza cyangwa se usabira mugenzi wawe ikoranabuhanga rero twaranaribonye twaribonye no muri iki gihe cya Covid umuntu yabaga ari Burayi akaba muri Amerika akaba hehe tukahurira kuri groupe ya WhatsApp tugakora isengesho tugasingiza Imana tugashyiraho indirimbo tukizihirwa tukaba twanapanga n'ibikorwa by'impuhwe bikomoka wenda ku mpwezi Imana cyane cyane ko njyewe n'ubundi nsanzwe mba mu muryango w'impwezi Imana mu Rwanda nkaba ndi nanjye watangije ayari amatsinda yabaye mu muryango w'impwezi Imana diocese ya Cyangugu ntangiriye muri paruwasi ya Mibirizi ndetse na diocese ya Gikongoro ntangiriye muri paruwasi katedrali ya Gikongoro mu karere k'ubutumwa kashanga nabashaga kuba nabahuza nabonaga nta bundi buryo bwo kubahuza ahubwo nabahurije kuri WhatsApp tubonye yuzuye kuko itarenga 257 twe twagura urubuga rwacu kuri Facebook noneho aboneramo n'abandi bari hirya no hino muri iki gihe cya Covid rero byabaye ngombwa ko abantu dusangira isengesho baba mu bihugu byo hanze cyane cyane bakunze groupe bakadusaba kwinjira tukabanza tukababwira mahame tugenderaho ko kuba kuri groupe impwezi Imana isoko ubuzima ugomba kuba wumva kugenda ku mabwiriza y'umuryango impwezi Imana mu Rwanda ndetse utaburi umunyamuryango wa mu yindi miryango ya Gisiyo Gatolika ukaba waba ubaye inshuti y'umuryango nibwo nicyo kintu cya mbere kwabanza kumubaza kugira ngo abantu wenda hataboneka abantu baza ari ukuvuga ngo wenda ngo reka unge hari yange hari abantu benshi twagiye twakira ni muri ubwo buryo ariko igikorwa rero nkuko mwabimbazaga ngo kuba mwaba muhuriye kwikoranabuhanga mugakora igikorwa gikomeye ngira ngo mwabyiboneye birashoboka cyane kwa Fortune Murekatete nkomoka muri diocese ya Byumba muri paruwasi ya Nyagahanga nkaba ndi intumwa y'impuhwe z'Imana nkaba ndi no muri groupe impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima itsinda rikoresha WhatsApp Facebook na channel ya YouTube mfite ibyishimo byinshi cyane kubona bariya abana batandatu bariye mu nzu iva nibugama izuba rikabavaho ku manywa ninjoro ukwezi kwava kukabacanaho imvura yagwa ikabanyagira ariko ubu nkaba nasanze bari mu nzu twashoboye guterateranya imbaraga n'ubushobozi kugira ngo tubashe kubakuraho bari bari kandi bari n'imfubyi rero kandi ababyeyi nta kindi tuberaho uretse kurengera imfubyi reka tubihuza n'igikorwa cyiza cyo kuba mwarahuye nk'impuhwe z'Imana byo ubifata ute nk'umusaruro mwiza nabyo ni umusaruro nshimira cyane cyane Yezu nyiri impuhwe kuba yaradutoye kugira ngo tumenye impuhwe z'Imana
ntago ari bya buri wese uhita ahishurirwa nazo kugira ngo azimenye byabaye rero igikorwa cyiza aho duhuriye hamwe tumenye impuhwe z'Imana turazambaza ariko turanazamamaza kiriya gikorwa rero kiri mu rwego rwo kwamamaza impuhwe z'Imana ariko no kugira impuhwe ubwacu nkuko Yesu yabitumye mutagatifu Mama Faustina aramubwira ati mwana wanjye ujye ugira impuhwe mu buryo butatu uzigaragarize mugenzi wawe mu bikorwa aricyo nka kiriya twakoze kimuhwe mu magambo duhumuriza abantu bafite ibibazo cyangwa imitima ihagaze no mu isengesho cyane cyane aho tudashoboye kugera naho dushoboye kugera tugasengera isi yose ariko natwe wacu tukisabira twa Jeannette Mukarusine banuruka muri paruwasi ya Gahanga santrali ya Gahanga nkabamba mu muryango w'impuhwe z'Imana mwitsinda isoko impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima akaba ari nge muyobozi yewe umunsi ibyishimo mfite sinabona uburyo mbivuga kuko birarenze kubona abantu duhura tutaziranye tugasenga kuri WhatsApp tugasenga kuri Facebook tugasenga kuri channel YouTube nta uzundi usibye kubona amafoto gusa kuri za WhatsApp uyu munsi renge byanshimishije cyane kubona bamwe muri abo bavandimwe twajyaga tuvugana kuri za WhatsApp kuri za Facebook twabashije guhurira hamwe noneho bamwe kuri diocese nyinshi zagiye zifite abazihagarariye tukamenya noneho amaso ku maso bitewe n'iki gikorwa twakoze cy'abana twaje gufasha tugatera inkunga tutaziranye tugakusanya icyo buri muntu yabashije kubona tukabasha kubakira bari abana ngere uyu munsi byanshimishije cyane kuba nabashije kubona n'abavandimwe amaso ku maso umuntu byumvise ahita atunga bati ka tubigire nk'ubuhamya cyagenze bite kugira ngo ugere muri iyi groupe kuko mu buryo cyagenze bite iyi groupe rero nayigejejwemo n'umuvandimwe wundi wari uyirimo no mama dusenga nayo twayeme na ukunda gusenga cyane hari mu gihe cya covid ya yindi yari kaze yari guma mu rugo ari ugusenga gusa kuri telefone cyangwa se kuri televiziyo none mu mama arambira ati ngiye kugushyira muri groupe y'abantu basiye impuhwe z'Imana isenga ati senga kuri WhatsApp ntishyiramo muvandimwe abayishyizemo abari aho tuzadusengera buri munsi tugira isengesho dukora buri munsi nuko nanjye ninjiyemo mu gihe gitoya ba bantu rero kuba umuyobozi wa Arkidiyoseze ya Kigali ntago byari byoroshye ariko burya hamwe ni nyagasari ibintu byose birashoboka ntago byari byoroshye muri ibi bihe bya covid hari ikibazo cy'ubukene ariko nyagasani yaradushoboje twacaga hirya tukabwira abavandimwe igikorwa kimeze gutya uko umuntu yishoboye yaba igiceri cy'ijana yaba uko umuntu yifite ntago twegezijiraga kuvuga ngo tangaya kuko ufite igikorwa kimuwe wese twaramushishikarizaga tuti gira icyo utanga tugakusanya umubitsi akabika kuko buri diocese igiye ifite umubitsi bagakusanya icyo babashije kubona bakabashaka kuba bakigeza ku bavandimwe nitwa Nkurikiyimana Yohani nkaba mvuka muri diocese ya Gikongoro paruwasi ya Kitabi ndi umugabo ndubatse mfite umugore n'abana batatu twagira ngo tubwire nawe uburyo kujya muri iyi groupe y'impuhwe z'Imana guhura n'abantu utazi binyuze mu ikoranabuhanga uduhe ubuhamya gato uko byagenze hanyuma tubone tuganira ubusanzwe ndi umukristu katolike nkaba nk'uko nabibabwiye nyine narasengaga nkajya mu misa bisanzwe ngakora n'ibindi bikorwa umukristu katolike wese akora nyuma rero nza guhura n'abavandimwe basenga bakambwira ngo hari umuryango w'impuhwe z'Imana nyuma bisa nk'ibicitse intege kubera ko urumva bye mu mirimo nkora ya buri munsi ntabwo nkorera ahantu hamwe mwanya umwe mba ndi mu ntara imwe ndi mu yindi nyuma rero byaje gusa nk'ibirekeye aho hari nka 2009 aho narindi biba ngombwa ko mpimuka biza gusa nk'ibiretse nyuma rero umuvandimwe yarambwira atari ko nzi kuri umukristu katolike ukaba ko hari uburyo bwo gusenga bundi twungutse bwo gukoresha ikoranabuhanga bityo umuntu akaba yasenga aho ari hose ntabwo wajyamo ndavuga nti ibyo ni byiza cyane
bambwira rero ko ari umuryango w'impuhwe z'Imana na mbere narazikundaga nk'uko nari nabivuze mbere twari twatangiye nyine tubikora ariko mu buryo bw'abantu basa nk'abari hamwe nyuma rero umuvandimwe Batista niwe wavuze ati reka dufonde uburyo ki twakorera ku ikoranabuhanga noneho aho umuntu yaba ari hose tujye duhuriza hamwe imbaraga z'isengesho so nubwo buryo rero naje ndumva naraje naragiye bamaze nk'amezi bari bataramara umwaka ngira ngo umunsi tujuje imyaka itatu ndatekereza ko naba amazemo nk'ibiri ni n'amezi makeya reka tubihuse n'ibyishimo ufite kuno no kuguhuza imbaraga mu bikorwa muri iyo groupe mukaba mutangiye gukora igikorwa byafasha umuntu muri cyo kwacyo kubakira abantu n'ibyishimo bikomeye ubundi gihe nigeze kubabwira agatekerezo kamwe ndababwira ntese bavandimwe turahari turakorera ahantu hatandukanye ariko umwanya wari wose umuvandimwe umwe yagira ikibazo yarwara yashyingiza umuvandimwe yatuvamo ese ko tungana gutya ntabwo twashaka akantu nubwo byaba igiceri cy'ijana tukaye tugiye wenda buri kwezi ku buryo umuvandimwe yagira ibirori tukamushyigikira utuvuyemo tukamuherekeza nyuma baje kubyumva ariko nabyo ibintu by'amafaranga burya cyane cyane guhereza amafaranga utareba ni ikintu kigoye ni n'ibintu uyu mwanya twakwishimira dushima n'Imana ko hari intambwe yaduteje bigashoboka ubundi ahandi ntibijya bipfa gukunda icyo gikorwa rero cyabaye nka icyo gitekerezo cyabaye nka kitagiyemo buke kidahise kihutirwa ariko nyuma bakeye bagiye bayatanga tukanafasha tugafatanya urwaye tukamugemurira tukamushakira igikoma ndavuga muri groupe ndani hanyuma biza kwaguka rero umuvandimwe atanga igitekerezo uti hari abana bameze uku bameze uku bababaye nta se nta nyina tuza kohereza y'abantu koko bazana amafoto yari inzu y'amategura izuba rirava rikagwa mu nzu rikava mu nzu imvura yagwa ikagwa mu nzu so wabonaga ari inzu ibabaje ku buryo umuntu wese waba ufite impuhwe yagerageza kugira icyo akora izo mbaraga rero twagiye tuzihuza nk'uko abavandimwe bambanjirije babivuze iyi groupe yacu yubakiye mu buryo bwa diocese buri diocese igiye ifite abantu bayihagarariye izo mbaraga rero tuzihuriza muri diocese twadufite nk'umubitsi wacu noneho ikibonetse tukoherereza umubitsi akabika ikibonetse gutyo gutyo ariko iki gikorwa cyo cyari umwihariko kuko twese abari kuri groupe ni gute wishimira ibiganza byawe ibyo byakoze bikaba byarabashe gufasha abantu ngiye mu buryo bwanjye ntabwo navuga ngo ndishima giye ku giti cyanjye ndashima Imana ndetse ngashima n'abavandimwe kuko si igikorwa cy'umuntu umwe iyi groupe iragutse ifite n'abantu bari diaspora bakorera hanze y'igihugu badufasha kandi pe bikagenda neza nk'uko nawe wigeze kuhagera cyangwa se uri buhagere urabona ko ari igikorwa umuntu umwe atahita yishoboza ntabwo rero nakwishima ku biganza byanjye ndashima Imana yabimpaye ndashima Imana yampaye uwo mutima ndashima Imana yampaye abavandimwe dushobora guhuriza hamwe tukagera ku gikorwa nk'iki nasani Yesu watagatifuje inzu watuye muri Nazareti yamara bikira Mariya na Yosefu muna natwe muri inzu yacu tubisaba Imana Nyagasani utwumve Azira amasengesho yacu Nitwa Mbarushimana Francois Regis mvuka muri diocese ya Ruhengeri paruwasi ya Janja santarari ya Rutake ndo umugabo ndubatse mfite umwana umwe akaba ari nanjye by'umwe hariko umuhuza bikorwa w'itsinda ry'impuhwe z'Imana isoko y'ubuzima kuri WhatsApp, Facebook na channel ya YouTube. Yego urakoze cyane wowe twagiye mutubwire imikorere y'uyu muryango mu buzima bwa buri munsi. Mu buzima bwa buri munsi uyu ni umuryango ukora ibikorwa bitandukanye by'impuhwe harimo gufasha abababaye ubundi buryo umuryango ukoramo ibikorwa no buryo butatu icya mbere ni mu isengesho icya kabiri ni mu bikorwa icya gatatu ni mu magambo muri macya mu isengesho tugira isengesho ry'umunsi wose dutangira saa 9
za mu gitondo tugasoza saa yine za nimugoroba. Ubwo mu hagati hose tuba twagiye dukoramo ibiganiro bitandukanye, amasengesho atandukanye, noneho ku ruhande rw'amagambo tugerageza guhumuriza abababaye. Hari imiryango iba ifite ibibazo tukagerageza kuyiganiriza, noneho ubutabera n'amahoro bukongera bukagaruka mu muryango. Mu bikorwa rero dukora ibikorwa bitandukanye. Ubundi ku cyumweru cy'impuhwe z'Imana ni icyumweru gikurikira Pasika, tuba dufite umuntu tugomba gusangira nawe icyo cyumweru ubabaye. Noneho ikindi gihe cy'umwihariko tugira dukore igikorwa ni kuri Noheli. Ubundi kuri Noheli dusangira Noheli n'abana, nk'uko bisanzwe Noheli ni umunsi mukuru w'abana. Ibindi rero bikorwa bitandukanye bigenda bizamo hagati aho, iyo umuntu ageze ikibazo akabura nk'umuvandimwe we, tugerageza kumusura. Urwaye tugerageza kumusura tukanamufasha mu bishoboka, mbese utwiyambaje ku buryo bwose bushoboka tugerageza kumufasha. Yego, kadusoreze ku rugendo rwo kumenya uyu mwana, uyu muryango no kuza kuwufasha, utubwire uko byagenze. Urugendo rwo kumenya uyu muryango w'aba bana rwabaye urugendo rurerure. Nuvuga ngo groupe twaratangiye turakora, tukaje dukora ibikorwa bitandukanye byoroheje byo gufasha abantu. Noneho hari ubwo byageze, hari umusore witwa Parumeni uba muri paruwasi ya Muhondo, ubwo yaje kutubwira ati dukora ibikorwa ariko hari abana dufite batuye ahantu habi bonyine, inzu yenda kubagwaho, bari mu manegeka, niba bishoboka mwazareba uko mwabigenza tukareba ko twabafasha bakabasha kubona aho kuba. Ubwo rero niho ku itariki 16 z'ukwezi kwa gatandatu 2021 nafashe urugendo hamwe n'abandi bavandimwe babiri, noneho turaza tugera aho aba bana batuye muri paruwasi ya Muhondo, tureba inzu yabo, tubona koko iyo umuntu yicaye mu nzu abareba hanze izuba rivamo n'imvura yagwa nta naho kwikinga imvura. Noneho ngerageza no kuganira n'abavandimwe bahegereye babaturanyi, baravuga bati iyi imvura ihise turahaguruka twese tukajya ku misozi tukareba ko ba bana yanze itabaguyeho. Ubwo koko nanjye mbona ni igikorwa gikomeye cyane. Ubwo nibwo twahise tuganira n'umuryango wita kuri aba bana, bemera ko uri nyirasenge yemera ko abaha ikibanza, ubwo ikibanza yarakibahaye ari haha hantu inyubako iri. Ubwo natwe twasize dushizeho ibuye ry'ifatizo, ubwo dutangira icyo gikorwa cyo kuyubaka kuva kuri iyo tariki ya 13 z'ukwezi kwa gatandatu kugera uyu munsi. Hari ibyo twari tukigenda tukinoza kuri iyi nzu, ariko ubu turi gushimira Imana yuko inzu yuzuye n'abana bayigezemo twayitashye ku mugaragaro. Turimo turashima Imana. Ndabashimiye cyane, mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Njye mwari kumwe nitwa Nibishaka Jean Baptiste. Ufite igitekerezo rero wifuza kuduha, ushobora kuba waduha igitekerezo ukoresheje telefone 0 7 8 5. Hanyuma ikindi twagusaba gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byinshi tukugezaho. Ndabashimiye cyane rero, mukomeze mugire ibihe byiza, naho ubutaha.